Satani we akubakira ahazaza ashaka kuguha. Satani aravuga ati: "Uyu muntu ashaka azagira urushako rubi, uyu muntu ashaka azicwa n'indwara, uyu muntu ashaka atazabyara, uyu muntu ashaka ko nta kintu azageraho." Arabizi neza ko icyo Uwiteka akwifuzaho, icyo Uwiteka agushakaho, icyo Uwiteka yaguteguriye ari icyiza, ariko we agashaka kukivuguruza akuragurira ahazaza habi. Abadayimoni baragira bakabwira umupfumu ati: "Ah, uyu muntu afite umuturanyi mubi, afite umuturanyi ugomba kumugendaho, afite umuturanyi ugomba kumuhohotera, agomba kuzaza akamudufasha." Ariko uyu munsi indagu zabo zigomba guhinduka ubusa mu izina rya Yesu. Haleluya! Indagu z'umurozi uwo ari we wese ku buzima bwanjye zigomba guhinduka imfabusa mu izina rya Yesu. Indagu z'abakonikoni, indagu z'inkozi z'ibibi zigomba guhinduka imfabusa mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Haleluya! Uwiteka, ndakwinginze ngo indagu z'abakonikoni, indagu z'abagizi ba nabi, indagu z'inkozi z'ibibi, izo ndagu zihinduka ubusa mu izina rya Yesu. Imigambi yabo iburizwemo, imigambi yabo iburizwemo mu izina rya Yesu. Mpambiriye imigambi y'abakonikoni mu izina rya Yesu. Mpambiriye imigambi y'abaraguzi mu izina rya Yesu. Mpambiriye imigambi y'abagizi ba nabi mu izina rya Yesu. Imigambi yabo nirimbuke nonaha, imigambi yabo nirimbuke nonaha, imigambi yabo nirimbuke nonaha mu izina rya Yesu. Ndatura ko intwaro z'ikuzimu ntacyo zizakora ku buzima bwanjye. Nta ntwaro baremeye kundwanya zizagira icyo zikora, kandi ururimi rumburanya nzarutsinda mu izina rya Yesu. Haleluya! Imyambi y'abapfumu n'abarozi nibasubireho nonaha mu izina rya Yesu. Ibitero y'abapfumu n'abarozi nibasubireho mu izina rya Yesu. Imikorere yabo nirimbuke nonaha, imikorere yabo nirimbuke nonaha, imikorere yabo nirimbuke nonaha mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Imikorere yabo igomba guhinduka ubusa, imikorere yabo igomba guhinduka imfabusa mu izina rya Yesu. Inama z'inkozi z'ibibi, inama z'incakura zigomba kurimbuka nonaha mu izina rya Yesu. Haleluya! Batanira kungambana, ariko ntabwo ari Uwiteka ubateranya, ariko Uwiteka azabarimba ari njye bazize mu izina rya Yesu. Bazarimbuka ari njye bazize. Wowe ugenda ku bugingo bwanjye, wowe ungirira nabi, ibirozi byawe n'ibikagiro byawe bikugereho, bikugereho, ubyikorere muri iri joro mu izina rya Yesu. Imigambi yabo igomba kuburizwamo mu izina rya Yesu. Imigambi y'incakura igomba kuburizwamo, imigambi y'abagambanyi igomba kuburizwamo, imigambi y'abarozi igomba kuburizwamo, imigambi y'inkozi z'ibibi igomba kuburizwamo mu izina rya Yesu. Imigambi y'abahohotera Isiraheli, imigambi y'abahohotera inzu ya Yuda igomba kuburizwamo mu izina rya Yesu, kuko inzu ya Isiraheli igomba gutabarwa. Abana b'Imana tugomba gutabarwa mu izina ry'Umwami Yesu. Icyo yatuvuzeho Uwiteka kigomba gusohora nonaha mu izina rya Yesu. Icyo Uwiteka yatuvuzeho, icyo Uwiteka yamvuzeho, gutabarwa niwo mugabane wanjye, gutabarwa niwo mugabane wanjye mu izina ry'Umwami Yesu.